Muri iyo minsi umugore wanjye yaje kubona umukozi dore ko ninda itari yamuguye neza cyane. Rero umukobwa yari kujya amufasha kwita ku mirimo yo mu rugo. Uwo mukobwa yari umukobwa uciriritse cyane, urwaye imyate kandi yanukaga igikara. Nakagombye kuba ntakibaha. Nuko nanze kwiha amenyo y'abasetsi. Ibyo mbwira ngo umubiri wawe urankeneye. Ubwire ko wakwanduje agihari cyangwa uzarebe n'abandi. Njyewe ntabwo nyigufata nk'umugabo wanjye kuko warampemukiye urakabye. Ubuhamya bwa Ndahayo episode ya 11. Duherukana Ndahayo atubwira ko ibihano yahawe n'umugore we byaje kumutera kongera gukangura ibitekerezo yari yarabitse kure, aho yari yarahize ko atazongera gusambana. Ariko ngo ibihano yahawe n'umugore we byatumye yibagirwa ibyo yari yarahize. Reka tumuhe umwanya dukomereze inkuru. Muri iyo minsi umugore wanjye yaje kubona umukozi dore ko ninda itari yamuguye neza cyane. Rero umukobwa yari kujya amufasha kwita ku mirimo yo mu rugo. Uwo mukobwa yari umukobwa uciriritse cyane, urwaye imyate kandi yanukaga igikara. Mu by'ukuri nubwo nari narazinutswe ubusambanyi kandi nkaba nari narihannye, ariko nabonaga nubwo naba nkiri uwo nahoze ndiwe kera ntari gukora iryo kosa ngo niyandarike imbere y'uwo mukobwa utari uteye ubwuzu na gato. Mbese ibyo kuba nanatekereza no kumuvugisha nabifataga nk'igitutsi n'abanyishyizeho. Namuvugishaga ibisanzwe, ariko kuba navuga ngo ndashaka kuryamana nawe nubwo umugore wanjye yari yaranyicishije inzara ntabwo byanzagamo na gato. Natangiye kujya nigira inama zamfasha gutuma umugore wanjye ambabarira, numva muri zo nuko wenda najya muzanira impano nkajya mwandikira amagambo aryohereye nk'ayo najyaga mwita tukirambagizanya kugira ngo ndebe ko yacururuka, dore ko atarakinyemerera ko tunaganira n'iminota ibiri. Natangiye kujya ntaha ntanya umugati ndetse n'impano muzaniye, ariko nayimuha akayanga. Narihanganaga maze uko ngiye kuryama nkamwandikira amagambo nakekaga ko ashobora gutuma angirira impuhwe. Ndibuka umunsi umwe nigeze kumwandikira nti: niba urukundo rw'umuntu umwe rudashoboka, kuki nyigukunda kandi mbona wowe waramaze kunyanga burundu? Ese koko uracyari wa mugore wanjye wajya kunyitaho umwe wanezezwaga n'uko ntashye ndi muzima? Ese uracyari wa mugore wajya guntera ishema mu bandi kubera ubwiza n'umutima udasanzwe bye? Ese uracyari umwe wambwiye ko azahora nkunda haba mu bihe byiza cyangwa bibi, umwe wambwiraga ko naba ndwaye cyangwa ntarwaye azahora nkunda? Rwose nkeneye kongera kwitabwaho nawe mugore wanjye. Nkeneye kongera kukubona wongeye gusangira nanjye. Ndabizi narakosheje, ariko se koko urabona kwicisha inzara umubiri wanjye wari waramenyereye kwijuta kubera wowe bimaze iki? Nyumva akadomo rwa. Rwose ndabyumva narakosheje, ariko rero kumpanisha kutanyitaho no kutubahiriza inshingano zawe numva rwose nawe waba ubaye nkanjye. Njye narakosheje ndabizi, ariko nawe uba muzira mpuhwe kandi urahoze uruwe impuhwe. Rwose gerageza unyumve, wumve ko umubiri wanjye kugeza ubu kwihangana bitangiye kunanira. Icyo gihe umugore wanjye yansubije agira ati: Ndaha, rwose nakubwiye ko ngiye kongera kubana nawe nk'umugore n'umugabo bitagishobotse. Nakagombye kuba ntakibaha. Nuko nanze kwiha amenyo y'abasetsi. Ibyo mbwira ngo umubiri wawe urankeneye. Ubwire ko wakwanduje agihari cyangwa uzarebe n'abandi. Njyewe ntabwo nyigufata nk'umugabo wanjye kuko warampemukiye urakabye. Rwose umugore wanjye yari yararubiye. Nibaze icyo nzakora ngo umugore wanjye abashe kunyumva, ariko nkabona ibyo nabonaga byose byamfasha ntacyo byatanze. Nigira inama yo kuzabibwira nyirasenge. Naramuzindukiye ngiwe nuko nza kumutekerereza uko ikibazo mfitanye n'umugore wanjye giteye, ndetse nawe abanza kwicwa n'agahinda ubwo namubwiraga ko aho mu busambanyi ntakuye imbwa yiruka. Yambwiye ko azashaka uko aganiriza umugore wanjye, ndetse hashize iminsi mike mvuye iwe azi iwanjye. Nabanje kubaha ubwisanzure ngo bavugane, nuko baraganira ndetse bamarana igihe kirenga amasaha abiri bakiganira.
nakekaga ko umugore wanjye aza kumva inama za nyirasenge. Biyatinze nyirasenge yaje kuza gusambira ko umugore wanjye atarambabarira na gato, gusa nsaba gukomeza kwihangana ndetse nkakomeza kumwitaho nubwo we atababikora. Yambwiye ko umugore wanjye atarakira ko nanduye agakoko gatera sida, ariko ambwira ko nawe azajya agerageza kumuganiriza ngo aharazagiraho ambabarire. Ntacyo nari kurinze kuri ibyo, gusa byatumye nanjye ntangira gutekereza ikintu nakora ngo mbashe kuruhura umubiri wanjye wahoraga unyibutsa ko hari ibyo nawimye. Ibitekerezo byatangiye kujya binyereka abakobwa beza bashobora gutuma ntekana, ariko kandi abo bakobwa nababonaga mu isura yawe wase wari waranyanduje icyo cyako. Icyo gihe umugore wanjye ntiyarakimvugisha kumenya ko nari ntibyari bikimushishikaje, mbese kunyitaho yari yarabirengeje ingohe. Kutanyitaho nibyo byatumye ntangira kujya nifuza abandi bakobwa, ariko cyane cyane uwo najyaga mbona kenshi imbere yanjye, by'umwihariko muri bya biho umubiri wanjye wabaga unyishyuza ibyo nawumenyereje. Uwo yari wa mukobwa wakoraga iwanjye, umwe ntari narigeze na rimwe ntekereza ko ashobora gutuma ntahasi icyubahiro nari mfite kugira ngo umubiri wanjye uruhuke. Ibihano yahanishijwe n'umugore we byongeye gutuma atakaza icyubahiro. Nyaboneka inkuru nk'izi ntimukazumve ngo zigende gutyo gusa, ahubwo mujye mugira icyo muzigiramo. Ubutaha Ndahayo azadukomereza ubuhamya bwe. Mwakoze. Uyu ni umusozo. Turakubutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube. Channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zige zihita zikugeraho ako kanya. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.